Yahageze ananiwe, atabasha no kuvuga, kuko we yahageze bamaze kumutema. Yahageze ari kumwe n'utwana twe tune, iyo wababonaga bahari nkurikirane. Yageze kuri bariyeri, abo yahasanze bamukubaho uruziga. We yageze kuri bariyeri, abo yahasanze bamukubaho uruziga. Yari afite imbaraga nke, maze ariyicarira. Akana ke ko mu mugongo kari kakomeje kurira, kamusabaga ibyo kurya, maze akabura icyamuha. Bamusabye k'uwo mwana yarahetse yamwururutsa, uwo mubyeyi abasaba imbabazi, ati umwana wanjye ararwaye. Aratakamba basaba imbabazi, ati umwana wanjye ararwaye. Bamujishuye uwahetse, uwo mubyeyi amanika ukuboko, ati mbere yuko munyica reka ngire icyo mbasaba. Ati ndabizi ko munyica, ndabibona ko nta makiriro. Ati ndabizi ko munyica, ndabibona ko nta makiriro. Kunyica nimunyice, ariko mundekere abana. Niba namwe muri ababyeyi, nimundekere abana. Niba namwe mwarabyaye, ndabinginze nimundekere abana. Iryo jambo rya nyuma yavuze, iteka rimpora ku mutima. Iryo jambo uwo mubyeyi yavuze, ngurwo urukundo rw'ababyeyi. Ati kunyica nimunyice, ariko mundekere abana. Ati kunyica nimunyice, ariko mundekere abana. Uko bakubitaga uwo mubyeyi, abana be nabo barabibonaga. Akana ke kabucura karamuhamagaye, akana ke kari igitambambuga karamuhamagaye. Katari kose mama, nk'ubu turazira iki? Nibongera kugukubita, ndabarega kuri papa. Nibongera kugukubita, ndabarega kuri papa. Iryo jambo rya nyuma yavuze, iteka rimora ku mutima. Iryo jambo uwo mubyeyi yavuze, ngurwo urukundo rw'ababyeyi. Ati: "Kunyica ni munyice, ariko mundekera abana." Ati: "Kunyica ni munyice, ariko mundekera abana." Nawe se nkundira nkubaze, nkundira nkubaze, wowe wacitse ku icumu, abawe mujya gutandukana, mbese ubwo ujya wibuka irya nyuma mwavuganye? Cya gihe babirukankana musezeranaho, mbese mwavuganye ngo iki? Umwana wawe mujya gutandukana, cya gihe ajya kugenda, mwavuganye ngo iki? Umufasha wawe mujya gutandukana, agusezeraho, we mwavuganye ngo iki? Ababyeyi bawe mujya gutandukana, ababyeyi bawe mwavuganye ngo iki? Iryo jambo rya nyuma bakubwiye, jya urizirikana, kiriya ni igihango. Iryo jambo wawe yakubwiye cya gihe ajya kugenda, jya urizirikana, rijye rigufasha kumwibuka. Kiriya ni igihango, rijye rigufasha kumwibuka.